ufuzaga no kubwenge ke twakwimye jambo uri umuhanga akonista cyane yego twese nyine nabakobwa basigaye badumwanya byose no kubera we yego turamushimira cyane ya amwe kigare cyari kiri kumwe nabanga ya bandi bandura indwara bumva si bashora mwari ya ura tujya gushyingura eh nkabona umukobwa ufite imyaka 15 afite inda yego aratwite yego byose rero imyaka yo kwiteranagera ni imyaka itaragera ugasanga bari gupfapfana yego kandi imyaka iri imbere ni twebwe tuzaba turimo turasimbura abapapa bacu yego naravuze nese nta kuntu twebwe nk'urubyiruko twakwihuza Nita Big Mani umuhungu wa Gasabo turimbera kamera za Kigali 150 murambona ni itsinda rigari no rubyiruko n'abana batandukanye harimo abanyeshuri harimo nabandi batiga aba no rubyiruko rwishize hamwe kugira ngo ruzamure impano zabo harimo barabyanga ngo basobanure mu kanya ibyo bakora banabere ku murongo rwa rubyiruko rwishigishora mu bwenge ubusambanye n'ibitandukanye kuho bakagaragaje impano mu gihe kimwe bihurije hamwe kandi zigatanga umusaruro no ku rubyiruko muri rusange ndajyana kiri umuyobozi wabo ababwira uko batangiye umushinga batangiye kwishyira hamwe nicyo bashikariza urundi rubyiruko rutaba ruri hamwe rufite impano zitagaragara ko baba joining abakomeza kubana ikaze mu kiganiro murakoze amazina yange nitwe Ntwari Patience yego ninge muyobozi w'uru rubyiruko ruranga twitwa Ireme Fashion yego dukubiye muri Ireme Agency yego Ireme Agency ni famiye cyangwa se no muryango waje uje gukemura ibibazo by'urubyiruko rutandukanye yego ya harimo ngiyewe nk'umuhungu harukuntu mbana nk'umuhungu mugenzi wanjye yambaye ipantaro igera ha yee babyita pocket pocket yego nkabona umukobwa ufite imyaka 15 afite inda yego aratwite yego byose rero imyaka yo kwiteranagera ni imyaka itaragera ugasanga bari gupfapfana yego kandi imyaka iri imbere ni twebwe tuzaba turimo turasimbura abapapa bacu yego naravuze nese nta kuntu twebwe nk'urubyiruko twakwihuza tugakora umuryango ushinzwe kugangurira urubyiruko yego kujya mu myidagaduro itandukanye tukaboneramo inyigisho zitandukanye yego yego rero naravuze nti mbere na mbere first step kamfata abanyeshuri bo ku ishuri yego abari bo dutangirana ko ujya kubagarahera ku rugo ya yego na you know ndi hafi ibiri kuvuga mbasanze muri ka free zone mwari muri rubyiruko mbona repetition muri gukora mbona koko ibintu mukora mu bisangiza n'undi rubyiruko mwabitekereje gute kwishyira hamwe okay kuntu twabitekereje kwishyira hamwe ye nararebye nyine mbona aba bose ni urubyiruko turi mu rungano yego yego ndavuga ni kubabona ni mugoro wabajya mu mapari ntago byabari byiza ubwane ahubwo bazaze twihuze tujye tugera gutya tuze dukore casting wende imwe yego dufukore video dushye kuri social media yego nubwo bikiri muri process ariko navuze ni byo byaba byiza aho mumaze kwihuriza niki mumaze kugera mashishikariza n'ubyo byo kugira ngo bibe rwa joining murakoze cyo tumaze kwigezaho ngubu icyambere nuko twese tukiri abantu bari normal yego nabyo bya bwenge na busambanye n'anazi barimo yego yego ugiye kwerekana umurongo ngenderwaho ibikorwa byanyu niki washikariza kujya nk'umuntu yaba joininga niki cyabiye cyamwe interesa muri we kujya abashe gusanga group yanyu murakoze icyambere ni urukundo ni urukundo turi famiye nawe babwiye yego hano turakundana turi inshuti ufite ikibazo turamufasha yego aho kujya ngo ugende usanga ikigabo cy'imyaka 50 kikwanduza ibyo birwara cy'ibirwara zidateguye yego urazuka tubwira ko ninge muyobozi dufite nababitsi du byose mufite komite irimo yego kavuga kuti ngiye mfite ikibazo kiniki kimeze gutya dukeneye amafaranga ya naya bitewe na ya contribution yo amafaranga ko muri abanyeshuri contributive he yego murakoze ibyo uvuga kuri ibyo bintu amafaranga si ngombwa menshi yego nijana ufite uyu munsi uri bitse jaba rides yego ayo mafaranga rero gutya na mu cyumweru ugomba kuba watanze 500 yego cyangwa se uko dukoze uri butange uri buza nijana ayo mafaranga ntago ari make yego mafaranga rero iyo twayahuje twese burese akavuga ati nge ngomba kuzana amafaranga yego nuko ababizi ko ejo nejo bundi aya mafaranga yamufasha okay nyinjira hafanga iyo agency yanyu igaragaza modo gusa fashion cyangwa priority ya mbere ni iyi priority ya mbere ni fashion fashion hari ahantu mwatanye kuperformia kuma kuma stage atandukanye mugaragaza impano zanyu hari aho mwatanye kwitabira mugaragaza impano ibari nari nayo bwe mbere first mundi twegeye ni kwishuri ni kwishuri mu bikorewe yego naho mwatanye kujya mu event akomeye mugaragaza impano zanyu ya ni iki wasaba abantu bategura mu event ko babatumira kujya mugaragaza tara yanyu cyangwa mugaragaza impano ibarimo aba badukurikiye bategura mu event y'urubyiruko mugaragaza touch yanyu ni iki wasaba abo bantu cyo nabasaba nuko dufasha
bakaduha uwo musada ko natwe turabukeneye turacyari batoya ntabwo turajya ku rwego rwembwe two kubyikoreshereza kige ni twabasaba nka faveri yuko badufasha bakadukorera nkiyo bakako imboga nkoranyambaga zacu twaze kuzibabwira yego bakaba badukurikirana cyangwa se bakatwandikira tukabona uko tubabona murakoze ndegira ngo ngire ikibazo mbaza umunyamuryango umwe muri mwe muri no kufa muri no club yanyu mera mikoro wa mwana gato bakwita nde amazina yange nitwa Asia Faito kuva wagira mano agency yanyu ikora ibikorwa fashion na mode n'ibintu bitandukanye niki kintu byaguhinduriye muri wowe iki kintu byagufashije kugira ngo bashe kuva ngo nundi umwana ndeba yatujoininga iki byagufashije ikintu fashion ireme yamfashije yamfashije wenda kugenda mu igare bibi nimugoroba kenshi wagiye wasangaga na tembere yewe ugasanga muwe nk'abana bari kunywa inzoga tabama mugati Asia yego ngo cyare tumwe uri umunyeshuri tumunyesha ako kenshi kenshi nago nazinywaga ubundi kenshi nago nkunywa inzoga yego ndazihakana ati manje ndi kwihuta reka mbe ngiye home kugira ngo ubikize ubavemo yego byakurinze ikigare kibi cyakujya mu murongo utari mwiza kugira ngo wabashe kubatakaza ubuzima bwawe cyangwa uremo n'indi byago bitandukanye iyo kintu cyagufashije mu buzima busanzwe cyo cyamfashije no gutwara inda ndu umwana bamwe muri abo bamwe banatwaye inda Amwe igikigare cyari kiri kumwe nabo ngaho. Yabandi bandura indwara bumva si bashora mwari ya ura tujya gushyingura abantu uko. Ubwo urubanje iyo ngenda nandi nyiri umwana ngo nayo kuvuga ati ndatwite. Ibyo byari kuba nabo byari kugeraho. Uyu mwana ayo nkavuga ati ndatwite ngo njyana umwana mu rugo mama gabati si umwana. Agatakaza amashuri n'ibindi bitandukanye. Hereza no twumvuga tujye tubwira. Iyi club murimo aho bimaze kuyigereramo cyangwa aho mwamaze kwishinga ni ikihendeye ku buzima bwawe wenda uko wari wiyize imbere y'aka kanya urakoze amazina yanjye ubundi nitwa Ishimwe Mugisha Prince yego nanjye nkaba ndi umunyamuryango w'iyi club ireme ikintu yampinduriye ni ibintu byinshi cyane urumva byatumye numva ko nanjye mfite ikintu nshoboye urumva kandi byanyigishije byinshi kwigira confidence kugira experience byinshi yagiye nyigisha bigiye bitandukanye kwirinda ibiyobyabwenge yego ari ibintu bimwe na bimwe twagendaga twiga yego mu mashuri bagenda batwigisha babisubiramo urumva ariko wenda nitwabyumvaga cyane twabihaga amatwi ariko none ubu ngubu turi kubyumva kuva twaza muri MMA fashion urumva ni ibintu byinshi cyane n'imano zagiye mfite zigenda zizamuka none byose Niki wabwira rwa rubyiruko rugenda mu byabwenge kuko rutari hamwe ugasanga rugo muri cya kigare bakisanga mu busambanye byabwenge barimo bariba barafunzwe tuzaba ari magerageye n'abandi batandukanye nuko barimo bigare bibi barubyiruka rugira inama Ya ngiye ndumva rwose umva bari mu buyobe rwose bari mu buyobe kandi hari n'ukuntu ubona ngo umugenzi wawe ngakora iki ngiki ngo nawe ngo uciye kugikora kugira ngo ubone ngawe si ubona meze neza yego inama nabagira rero umva ibyo byose barimo ni ubusa kuko nibafite ejo hazaza urumva nitwe Rwanda rw'ejo urumva nitwe musingi imbaraga zubaka igihugu cyacu ejo urumva rero urumva icyo nababwira rwose bari mu buyobe nibabireke urumva ahubwo nabo bashaka abandi bonye muryango babona bafite ukuri babirimo neza numva n'indi miryango nubwo batayoboka fashion yacu cyangwa ku bigo byabo hari n'izindi zubaka si yonyine yubaka hari n'izindi nyinshi ngira inama nabagira urumva ni ukubivamo urumva bakabigira kuko urumva hereza niyo tuganiye nawe tubwira uko byumva kigimara kugera muri agency yanyu ni iki kintu cya mbere wahinduye ku buzima bwawe cyangwa imyitwarire yawe muri sosiyete nyarwanda wabagamo aho ugereye mu hano uri kumwe n'abagenzi bawe ni iki wungutse murakoze nitwa Gisubizo Christian yego ikintu wungutse kuva najya muri Reme Fashion ni byinshi gusa yego byatumye nigirira confidence sinatinya kujya imbere y'abantu benshi gutanga interview cyangwa ibikiganiro nk'ubu mbere sinabasha guhagarara imbere ya kamera nabikoze rero ni byinshi byampinduye ku buzima bwanjye gusa byinshi kujya muri sosiyete kuganira n'urubyiruko yego mbere nuko mbere ntago nageraga nyine ikintu nakita nk'isoni nyinshi ariko kuvaho naje muri Reme Fashion byanyuguye mbere nyine biranampindura so ndagira ngo twitse ku kantu muri no minisitiri kubona social media z'urubyiruko nzi gukoreshwa ugasanga umwana w'umukobwa yambutse ubwa yambitse ubusa agaragaje ibice by'umubiri amabere n'ibindi nashatse gutangaza imbere ya kamera uru rubyiruko ni iki warwo gukoresha inkoranyambaga ko kuzikoresha mu buryo budakwiye ni cyo wagiye inama kuri urubyiruko ikintu cya mbere ko nabwira ko ibyo ari gukora n'ubundi bari kwicira ejo hazaza
ikindi kintu cyo nababwira nuko cyano naga ari byiza so binatwambika isura mbi nyine mu byiruko n'abana b'u Rwanda yego ikindi ba kinabwira nuko ibyo bintu babireka kuko naga ari byiza ubusanga kenshi bamwe ba no kwiga byarabananiye bareretse kwiga so cyano nabwira nuko babireka bakajya mu rongo okay hereza umuyobozi wanyu tudigana ku musozo hari bazi ngiye kumubaza nk'umuntu uhagarariye nk'umuntu wifuje ku rubyiruko rwaje hamwe rugasanga ibitekerezo kugira ngo rwinde bya bishuko biri kudutwara urubyiruko ugasanga abana b'imyaka 15 baratwite umwana w'imyaka 15 yabyenye byamugize umusazi yamaracira ingona yamaracira na kwingonda sorry niki wabwira urwo rubyiruko ruri hanze ruri mu mwijima kugira ngo rubashe guhumuka amaso urunyarwa abanyarwanda bakuye Rwanda murakoze cyo nabwira urwo rubyiruko cyambere welcome yego nicyo kintu cyababwira cyo kintu cyambere ngomba kubabwira yego tuzabafasha rwose turabakunda nago muri abanzi bacu mu rubyiruko nkatwe ikindi kandi ibyo biyo bya bwenge munwa usibye kugira ibitsi by'umukara kuramukanwa w'umukara yego kureba umuntu ukabonana umwana kandi akurusha imyaka 20 ntagari byo so urakoze uvuze yuko ndubundi nta kintu kibyubaka ahubwo bibasengera ubuzima hari ikintu muri no minsi turi kwitegwa nk'uru byo ku Rwanda murabizi kandi harimo imyaka y'ubukwe nabibonye muri abana mwiremeye gutoreje ubundi uravuga na uvuge mutubwiye nyimuvuge n'abavandimwe banyu dufite igikorwa cyeje ubundi cy'igikorwa cy'amatora cyo gutora umukuru w'igihugu nyacunya ku ba Repubulika y'igihugu hari manda irangiye twabonye ibikorwa bikorwa remezo harimo arena convention ama stade aruzuye ndagira ngo nkawe kukuru urubyiruko no bishuri macu mu mutwe niki washimira nyakuba Repubulika y'igihugu cyacu Paul Kagame aho tugejeje tuzana mushimire gute kuri amoze murakoze yego icyunki na itake alfa ve mbonye kumushimira yego yarakoze yego ni intwari yego no mugabo ku rugamba ni intwari ishoboye yego aha ngaha turi na muri kafe cyangwa se nanga muri kafe zone yego ukuntu hameze byose ni imbaragaze yego cyo kwicanga umuntu akajya ngo nageze Paris cyangwa se ndimo uzahura n'ishuri ryiza kabisa kunye umuntu ukubona hana vati match respect kabisa tuheze umwana watubwira uko byumva n'ikintu yasabwa byo kuri amusa amatora ya murakoze ngiye ikintu namushimira abantu umva sinabona nuko mbimushimira wenda navutse u Rwanda hamwe byinshi barabyubatse ariko imvi byo nabonye noneho bambwiye ko rwarasenyutse bya atari urumva ariko naje nsanga imvi ibintu biri kuhabira nkagendeje nkagaruka ngasanga ahantu habaye nk'iburayi urumva avuga ati shobora kuba ndi iburayi cyangwa ndi mu ndarose sibyo ngiye ndamushimira cyane yego kabisa kandi tuzamutora kabisa oya gahunda niyo ntego atwumve n'umuvandimwe urakoze ibyo aramushimira ni byinshi ni byinshi cyane kuko ku imyaka igenda iza n'indi igenda hari byinshi bihinduka yego so n'amaso araguhana cyo cyagushimishije mu twagezeho twabonye ibikorwa remezo za convention arena tubona amasada amahoro aruzuye tubona imihanda myiza n'ibindi bintu bitandukanye niki cyagushimishije bavuga ati nange ha match respect muze so ni byinshi gusa yatekereje komande zombi nacyo kintu mushimira yatekereza ku rubyiruko ku bakuze ibintu byinshi nicyo kintu mushimira ndabashimiye ku mwanya mwaduhaye komeze mugire courage mu byo mukora kwishyira hamwe nk'urubyiruko niki igihugu cyacu twifuriza tuye mu murongo ukwiye herezo ngo yavuze reko imwe avuga twumve herezo ngo twumve dusoreza utanga inkoranyambaga zanyu kugira ngo nundi rubyiruko rwa joining okay murakoze witwa nde amazina yanjye ni Kukigenerwa Ange yeah okay inkoranyambaga zacu nyine dukoresha umuyobozi niwe uri buze babwira yego ibyo twavugaga ko ku murongo w'igihugu cyacu iterambere amaze kubona igeze byagezweho wowe n'icyo ubibona nk'umunyeshuri ari kuvuga ngo umurongo turimo kera abana bijyaga mu kibiti by'ishuri tukanye turi mu mashuri meza arimo amatara internet ibintu byose ni iki watubwira usangiza abadukurikiye ubundi na kera ntabwo wabagaho gender balance ariko ubu ngubu ufuzaga no kubwenge twe twakwimye ijambo uri umuhanga ako ni sawa cyane yego twese nyine n'abakobwa basigaye baduha umwanya byose ni ukubera we yego turamushimira cyane ubwo uzamushimira nyine kuri uwo munsi nyizina hereza umuyobozi dusoza tubwira inkoranyambaga zanyu ngo tutangiza abajoyininga inyambaye namwe ariko nubwo nshaje ariko nazananye nka modaringa murakoze mbuga nkoranyambaga zacu kuri YouTube twitwa Ireme Agency yego kuri TikTok nawo ni Ireme Agency yego kuri Facebook dufite page nawo ni Ireme Fashion ubusanzwe mukora hehe tari hano muri kafa zose nsanzwe kwitoreza okay murakoze we are still in process ubusanzwe ubundi dukorera ku ishuri yeah Karoroma
Okay, murakoze cyane mwaduha ikigano cyiza, mwavuze amaranga mutwe n'urubyiruko, mwatweretse umurongo mwiza aho byukurwa kwikora uhagaze kandi ukora ibintu bikwiye. Ndabakunda cyane kandi mutasubira utaha. Ciao ciao.